bikanongera mbashimire cyane mwese mwakoze ku ijambo ryanditseho subscribe mugakora no kunzogera tubana umunsi kuwundi tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye. Uyu mwanya twabateguriye amwe mu magambo y'umuherwe Jack Ma cyangwa Mayuni, umuherwe ufite ubucuruzi bukorerwa ku ikoranabuhanga ku rubuga Alibaba. Ma w'imyaka 55 afite umutungo ubarirwa muri miliyari 40 z'amadolari ya Amerika, akaba aza ku mwanya wa mbere mu Bushinwa mu bakora ibijyanye n'ikoranabuhanga bafite agatubutse no ku wa 8 ku isi. Nubwo afite uyu mutungo ungana gutya, ariko uyu mugabo yabaye mu buzima butangaje ko yageze ku rubuga rwa Alibaba. Yaraciye mu buzima butoroshye burimo gutsindwa ikizamini kimwemerera kwiga kaminuza inshuro 3 zose, asaba akazi ahantu harenga 30 bose bamubwira ko atujuje ibisabwa. Mayuni benshi bamenye nka Jack Ma ni umuherwe w'umushinwa washinze ndetse akaba ari nawe uyobora urubuga rwa Alibaba rwatangije ubucuruzi bukorerwa kuri interinete mu gihugu cy'Ubushinwa. Nubwo afite uyu mutungo ungana gutya, waje kubona akazi ko kwigisha icyongereza muri kaminuza yashinze urubuga rwa Alibaba mu 1999. Nyuma y'uko mu mwaka w'1994 yari yumvishe imikorere ya interinete, ariko akababazwa n'uko adashobora kubona amakuru yerekeranye n'Ubushinwa. Uyu mugabo waranzwe no kudacika intege no kubyaza umusaruro amahirwe yagiye abona, yavuze amagambo menshi atandukanye ashobora gufasha benshi gutera intambwe ishimishije mu buzima. Uyu mugabo yagize ati, uyu munsi uragoye ariko ejo haragoye kurushaho, ariko ejo bundi hazaba heza. Arongera avuga yandi magambo yagiye atangaza benshi cyane, iyo udacitse intege uba ugifite amahirwe, iyo nta kintu ufite ukwiye kwita ku byo ukora cyane ndetse ukiringira ubwenge bwawe aho kuba imbaraga. Arongera aragira ati, ntacyo bivuze niba naratsinzwe, byibura nahaye abandi urugero rw'uko bikorwa. Nubwo nabashije kugera ku nsinzi, ariko hari uzayigeraho. Nagiye gusaba akazi muri polisi barambwira ngo sinujuje ibisabwa, yewe nagiye no muri KFC mu magambo arambuye ubwo yazaga mu mujyi nuyemo. Abantu 24 bagiye gusaba akazi, 23 baragahawe, ni njye njyenyine wasigaye. Niba wifuza gutera imbere, shaka hari amahirwe meza. Uyu munsi niba wifuza kuba ikompanyi ikomeye, tekereza ku bibazo biri mu buzima bwa buri munsi ushobora gukemura. Nkora ibijyanye n'ubucuruzi bukorerwa kuri interineti. Icy'ingenzi ni ugukomeza gukora ibyo urimo, ubundi kandi ibyo urimo kandi ubikunze kugira ngo bibashe gukomeza aho guhagarara. Uzaha akazi umuntu ugashoboye aho guha ufite impano. Iri rishobora kuba isomo ritoroshye. Nta mpamvu yo gushyiramo moteri ya Boeing kandi ugiye gukoresha imashini zihinga mu rurimi rw'amahanga yitwa tractor. Niba tujya ku kazi saa 2 za mu gitondo tugataha saa 11, iyi si kompanyi y'ikoranabuhanga Alibaba ntishobora gutera imbere. Niba dufite ka kamenyero ka saa 2 kugeza saa 11, dukwiye kwigendera tugashaka ibindi dukora. Abanyabwenge bakeneye umuntu utekereza ibitandukanye kugira ngo abayobore. Iyo ikipe igizwe n'abahanga gusa, ni ngombwa kugira umuhinzi kugira ngo abereke inzira. Imitekerereze ye iratandukanye cyane. Biroroha kugera ku ntsinzi iyo ufite abantu babona ibintu mu buryo butandukanye cyane. Ntuzigere uhemukira abandi haba mu bushakashatsi cyangwa mu buzima. Mu mwaka w'1995 nahemukiwe ni kompanyi enye ubu zamaze gufunga. Ikompanyi ntishobora gutera imbere binyuze mu buhemu. Ndi umuntu usanzwe, ntabwo ndi umunyabwenge. Abantu bose batekereza ko Jack Ma ari umuntu usobanutse. Nshobora kuba mfite isura isobanutse, ariko ubwonko bwanjye nta kigenda. Niba turi ikipe nziza ndetse tuzi icyo dushaka gukora, umwe muri twe ashobora gutsinda 10 muri bo. Iteka uzahore uzirikana ibi bintu bitatu: icyo ushaka gukora, icyo ukwiye gukora, ndetse n'igihe wifuza kumara ugikora. Ugomba gukura isomo kuba umuhanganye, ariko n'ukwiye kubigana. Bigana upfe. Iteka mbwira abantu ko tutavukiye gukora gusa, ahubwo tugomba kwishimira ubuzima tubayemo. Turi hano kugira ngo buri wese atume mugenzi we bimugendekera neza, ntabwo ari ugukora. Niba ubaho ubuzima bwawe ukora gusa, uzabyicuza nta kabuza. Kugaragaza ibitagenda no kuganya rimwe mu gihe kinini ntacyo bitwaye, ariko nubigira umuco bizamera nko kunywa inzoga. Uko uzinywa cyane
niko inyoti ikomeza kwiyongera mu nzira igana ku ntsinzi. Uzabona ko ababibashije kuyigeraho atari bamwe bahora baganya cyangwa ngo bahore berekana ibitagenda neza gusa. Ni byiza mu gihe ubonye umuntu yakoze ikintu cyiza kugomba kumushimira kugira ngo ubutaha zisumbureho. Reka mbashimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe. Amazina yanjye nitwa Nshimiyimana Blaise, akaba ari njye wabagezagaho ikiganiro kuri channel yacu ya Bishya Byiza. Niba utarakora ku ijambo ryanditseho subscribe, nagushishikarizaga kureba munsi y'ino video ugakanda ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no kunzogera kugira ngo inkuru yose dukoze ijye kugeraho uri mu ba mbere.